Igikorwa kimwe muri byinshi turi gukora mu bukangurambaga bugamije guca ibinyobwa bitujuje ubuziranenge mu baturage. Hari rero ibindi bikorwa byakibanjirije birimo gufatanya n'abaturage kugaragaza inganda zitujuje ubuziranenge n'ibinyobwa zakoze byose. Hari ibyo duhita tumena aho ngaho, ariko hari n'ibyo dushyira hamwe tukazagena umunsi wo kubimena, kubera ko bisaba kubyitondera cyane, bisaba imirimo, ariko bigasaba no kubikoreraho ubukangurambaga. Uyu munsi rero turi kumena ikinyobwa cyitwa etanol. Ntabwo ari ikinyobwa ubwacyo, ariko ni kimwe mu byakoreshejwe n'abaturage mu gukora ibinyobwa bitujuje ubuziranenge. Iki rero kikaba gifite umwihariko kuko ntabwo cyagenewe icyo abaturage bagikoresheje, kandi kiba gisaba n'ubumenyi ku bantu bakwiye kugikoresha. Aha rero twaje kukimena hano kugira ngo tugaragarize abaturage uburyo bikorwa, tugaragaza ububi bwacyo iyo gikoreshejwe ibyo kitagenewe, noneho tunakore n'uwo muganda ariko usiga isomo mu baturage. Cyavuye cyabonetse gute? Ni etanol yabonetse ahantu hatandukanye, ariko yagiye iboneka mu karere ahantu bayicuruzaga cyangwa bayikoreshaga hamwe n'ibindi kugira ngo bivemo ibinyobwa mu buryo butemewe n'amategeko mu karere mu murenge wa Rubavu. Wenda tugarutse ku mateka mabi y'ibiyobyabwenge cyane cyane ya etanol, hari ibyo mugeze kugarukaho. Twavuga ko nko mu karere ka Rubavu byagize izihe ngaruka cyane cyane zinagaragara mu kwangiza abaturage, munakomoza ku bivuga ko byagiye zihitana? Ibyamenyekanye murabyibuka namwe ko duheruka kubura abaturage bishwe n'ibinyobwa bitujuje ubuziranenge, byabereye iwacu muri Rubavu, mu murenge wa Rubavu, ahantu mu mudugudu wa Bushengo. Ariko muri iyo minsi hari n'abantu bishwe n'ibinyobwa nanone byari byakorewe mu murenge wa Bigogwe mu karere ka Nyabihu, ariko aho ni mu baturanyi, ku buryo hari n'abantu bagiye bapfira mu karere kacu babinyoye muri Nyabihu. Ibyo rero byaje kurangira dupfushije abaturage 6, no muri Nyabihu hari abandi bagera kuri 11 baguyeyo, ariko urumva ikibazo bari bahuriyeho ni kimwe. Ubwo rero ahapfuye umuntu burya n'uwarokotse aba yasigaranye uburwayi bukomeye. Inzoga nk'iyo yishe umuntu, iyo udahise upfa ako kanya, n'ubundi wasigaranye ibibazo bikomeye. Akenshi rero hari abahinduka impumyi cyangwa se bakarwara inyama zo mu nda, za zindi zidakira nk'umwijima n'ibindi. Ubwo rero urumva hari ibyo tuvuze byamenyekanye, ariko burya niba bitamenyekanye nabyo babiri byinshi. Tubonye etanol, ariko hari n'izindi nzoga zitujuje ubuziranenge mu bice bitandukanye by'igihugu, ubona ko zigenda ziri kumenwa. Hano iyo gahunda imeze gute? Hanyuma abazicuruza n'abaturage bakoreshaga ibyo biyobyabwenge mubabwira iki? Ni igikorwa kireba ibinyobwa bitujuje ubuziranenge byose. Hari ibiba byarakorewe mu karere ka Rubavu, hari inganda, kuko hari inganda 5 zakoreraga mu karere kacu zafunzwe, ziri mu mirenge itandukanye. Ariko hakaba n'ibindi binyobwa bikorerwa mu ngo z'abaturage, utakwita uruganda kubera wenda imashini zihambaye, ariko nabyo baba bafite za produits zitandukanye bavanga, bakabivangana na bya bintu byari bisanzwe bikora ibinyobwa bya gakondo nk'urwagwa n'ikigage, ariko bo bakazanamo ibindi bitemewe, ibindi bishobora kwangiza abaturage bacu. Ibyo rero nabyo turabishaka aho tubibonye, ariko n'abaturage ubwabo bari kwibwiriza, noneho abatibwirije abandi bagatanga amakuru tukabageraho, nabo tukazana abaturage b'abaturanyi tugafata icyemezo tukabimena. Ibishobora rero kumenwa bidasaba ubumenyi buhambaye, bidafite ingaruka zikomeye ku bidukikije no ku bantu mu buryo bukomeye nk'uko twakoze kuri etanol, ibyo tubikorera aho ngaho twabifatiye. Ariko hari noneho izi nganda ziba zarakorewe, izi nzoga ziba zarakorewe mu nganda zitandukanye, ibi twita ibyuma, amarikeri y'ahantu hatandukanye,
atarakorewe no muri Rubavu wenda yavuye mu nganda zitandukanye zo mu gihugu cyangwa zo hanze y'igihugu. Izo rero zo turabanza tukazihuriza ahantu hamwe. Ubu dufite amasitoke atandukanye, noneho tuzagena umunsi nawo wo gukora wo kuzimena dukurikije amabwiriza REMA yatanze kugira ngo bitangize ibidukikije. Akarere ka Rubavu ntabwo dufite imibare kuko urumva ni utudetaye twinshi, ni uducupa duto, kandi za operasiyo ziba zigikomeza ariko ni nyinshi. Murabizi dufite umujyi warimo ubucuruzi bukomeye, rero byiganje muri iki gice kinini cy'umujyi, muri Gisenyi, Nyamyumba, Rugerero, igice cya Nyundo, Rubavu, aho hose biba bihari biri mu macupa cyangwa mu makarito. Ibyo rero byose tuba tubifite. Akarere ka Rubavu ni kamwe mu turere duhana n'imbibi n'igihugu cy'abaturanyi cya Kongo. Twakubwimana Jean Baby mu murenge wa Gisenyi, akagari ka Mengo, umudugudu wa Nyabagobe. Imyaka 27. Imyaka 27. Nawe se wakoreshaga ziriya nzoga z'ibyuma? Zambaga z'ibyuma nanjye narabikoreshaga, ariko byanjye byanze kongeraho ingaruka, nge bamwe bicikaho. Ingaruka byakugizeho n'izihe? Ingaruka byangizeho, marabinywaga ugasanga amataye umutwe, ubwenge bwayobye, mahagera mu rugo ugasanga mbigushwana n'ababyeyi. Uyu munsi se kuba baraziciye ngo byakiriye? Uyu munsi kuba baraziciye mu byakiriye neza. Leta y'ubumwe igikorwa yakoze pe ni cyiza cyane. Abantu bose, hari abantu benshi babashe gutwara ubwenge bwabo, ariko kuba leta y'ubumwe yabiciye ni ikintu cyiza cyane. Murakoze. Nitwa Tuyizere Eric, mvuka mu karere ka Karongi mu murenge wa Rubengera. Njye naje inaha mu karere ka Rubavu nje gukora akazi k'uburobyi k'ubushyana. Maze kuhagera ndaza nkaroba, wenda nkagabana 2, nkagabana 3, nkagabana 4, wenda kenshi na kenshi ugasanga n'isambaza zabonetse ngabanye n'10 cyangwa se na 5. Ngiye nkagenda nkakunda kuri za nzoga, mvuga ati wenda hari ngendenywe icyo cyuma kimwe cyangwa 2, reko nabona imbaraga niyo mbeho nize kurara igira gute, nize kurara inyica. Nashidutse rero birenze urugero, ciduka ndwaye ndaremba cyane, nkacika intege. Nibwo nikubise hasi umunsi umwe, banjyana kwa muganga. Bamaze kunjyana kwa muganga, nyuma y'ukwezi kumwe ubwo nagiye kubona mbona abajyanama b'ubuzima baraje barambwira ati wowe rero bakwera bujiki hepatite, none ugomba kugira gute, ugomba kureka ibintu wagiraga gute wanywaga, ukajya unywa iki, ugakurikirana imiti neza, umunyu, amavuta ukagira gute nabyo ukabireka, ukagenda ukagira gute kugira ngo ugarure ubuzima bwawe. Inzoga ngo zifite amateka mabi. Izo nzoga rero nizo zagize gute, nizo zabaye intandaro y'ibyo bintu, kuko nari ndi umwana muzima, ntabwo nari mfite ubwo burwayi, ariko bitewe no kuzinywa buri munsi no kuziyahuza cyane, nibyo byatumye zigira gute, zinera ubwo burwayi bwa hepatite. Usigariye ku cyuyu munsi? Uyu munsi nta kintu nyemerewe kuko byose barabimbujije. Unywa iki? Ikintu wenda ni amazi atetse, nabwo nemerewe kunywa 2 litiro ku munsi. Umaze nk'igihe kingana iki uretse inzoga bitewe n'uburwayi? Maze amezi 6. Ukurikije rundi rungano mwazisangiraga? Barahari benshi cyane. Byagenze gute? bo narababwiye baranga, n'ubu ngubu bamwe na bamwe barazinywa, usibye wenda ko zacitse ntabwo babona ahantu bagira gute bazigura. Niba babonye ubona byarabagendekeye gute? Byaba pe nta buzima ni ukuri kw'Imana. Ubutumwa waha umuntu cyane cyane unywa bino biyobyabwenge? Ubutumwa naho umuntu wese unywa ibyo biyobyabwenge ntabwo ari byiza pe, yakabiretse wenda hari akareba ikintu cyagira gute cyamugirira umumaro, cyangwa se cyazatuma agira ejo heza hazaza. Kuko nkanjye riba nari maze kugira ihene zigera mu ihene zose, nkagenda ngurisha ziri mu rugo, nkagenda nkagurisha, nkinywera bya byuma. Cyaba ngombwa nagira no mu rugo ugasanga tugize gute, turashwanya. Nkaza nk'inaha, nkaza kuroba, nkaroba nk'ibyiza yose, ugasanga
nyoye nk'ibihumbi 20 cyangwa 15, abandi bana baratashye biguriye ako gasambu cyangwa se baguze n'ikindi kindi, njye nta nyungu nigeze ngira gute, nta nyungu nigeze mbigiriramo. Ikintu cya mbere nicuza ni uko nagiye mu ubwo buyobe kandi nkagira gute, nkumva yuko izo nzoga arizo zakangiriye iki, zakangirira akamaro. wasubiza ibihe inyuma, wasubiza ibihe inyuma wenda hari ntago ibyambayeho ntago byazongera kumbaho mu mateka. akumwera nk'igikoma gusa cyangwa amazi. Oya, wenda hari mu buzima buri muntu wese agira ikintu ashaka kandi akagira icyiyumviro. Nanywaga ngufu, nkanywa bino byuma bya United na za Esperance, nta cyuma natanywaga, pfa kuba ari icyuma gusa gicuruza. ese wanywaga bingahe? Hari igihe nanywaga byinshi, ese ubwo nimba hari igihe najyanaga nk'ibihumbi 10 mu kabari ngasohokamo nta n'igiceri cy'ijana nsigaranye, ubwo urumva kuko ubwo urumva ari ubuzima. Iyo wabaga wabinyoye wiyumvaga gute? Iyo nabaga nabinyweye se numvaga meze nk'umuntu, nkumva ko nta n'umuntu wagira gute, nta n'umuntu wankanga, nkumva ko ndi umusore, ariko byaneye ingaruka mu buzima bwanjye bwose kugeza na n'ubu ngubu. Umutekano ushobora kuba warashoboraga kugira n'urugomo kubera ko wanyoye n'ibintu. Urugomo nararugiraga kenshi na kenshi, ugasanga ndi gushyamirana na bagenzi banjye, sindwana, ahubwo nkumva yuko nta muntu wagira gute wambwira gukora ikintu natagize gute, wambwira gukora ikintu natashaka. Kuba leta uyu munsi yafashe ingamba zo guca ivyo biyobyabwenge, mubona hari icyo biragira ingaruka kuri uwo mutekano watezwaga n'abantu banywa ibyo biyobyabwenge? Ni ukuri kw'Imana leta y'ubumwe ahubwo iragahoraho, kuko ibyo bintu yakoze ni igikorwa cyiza pe. Yafashije urubyiruko muri rusange n'abantu bose bageraga gute banywaga ibyo biyobyabwenge, kuko buri muntu wese agiye kuzayagira agira ubuzima buzira umuze, bitewe n'uko ibyo biyobyabwenge byagize gute, byagabanutse kandi byacitse, kandi n'ababihishira nabo bakagombye kugira gute, kubihanirwa, kuko ntabwo ari byiza cyane, kuko byica abantu benshi cyane, si n'urubyiruko gusa, hari n'abagabo byica bikagiriraho ingaruka, hari n'abasaza ndetse hari n'abakecuru. Sinjye gusa babinywaga no mu kabari, kenshi na kenshi wasangaga kuzuyemo abantu kandi bose bagira gute babinywa. N'abakecuru bo mu byuma none se bose si banywa, nabo barabinywaga, ariko wenda hari ugasanga we ntabwo banywa byinshi cyane.